Yesu ashimwe inshuti z'umusaraba. Muri kino cyumweru muzi ko turi kurebera hamwe inyigisho itubwira kwambara imyambaro yo mu mwuka itubashisha guhagarara nk'abasirikare barwana mu buryo bwo kwizera. Twasanze rero tubyica kuko usanga tubanza ibidakwiye kubanza tugaherutse ibidakwiye guheruka. Twasanze gusenga niyo ntwaro ikora kuri izo zitondetse nyuma y'izindi zose. Twe rero tubanza gusenga tudakiranuka, tudakijijwe, tutagira ukuri, ugasanga niho ibintu byapfiriye. Uyu mwanya rero reka nyere ku ntwaro yindi ikomeye cyane, ni intwaro yitwa kwizera. Iyo usomye mu bice 6:16 mu Baefeso, haranditse ngo ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzabasha kuzimisha imyambi wa mubi yose yakumuriro. Urabona ko uyu mwanditsi wavuze ko Satani imyambi ye iba yakumuriro. Amagambo ya Satani aba yakumuriro. Ni ukuvuga ngo ni igiki wabasha kuzimisha imyambi ya Satani yakumuriro? Pawulo aravuze ngo ni icyo bita kwizera. Kwizera rero ni ukuvuga ngo ni ukuraswaho ntugire icyo uba. Nkwibutse ko abantu bose bararaswa muri iyi ntambara, ariko bitandukanira kutagira icyo uba. Kwizera gufata ibisasu watewe ntibikugereho. Tugeze kwa Yobu, nta kindi Yobu yari afite ibyiringiro. Yatewe n'ibitero bikomeye bimwicira abana, bimutwara imitungo kugeza ubwo arwara, ariko yari mu mutamenwa, yari muri burende ikomeye yitwa kwizera. Aha rero dusanga mu kibazo Yesu yabajije abigishwa be. Yarababajije ngo ese umwana w'umuntu naza azanga kwizera kukiri mu isi? Anakwibutsa yuko umuntu afite kwizera adashobora kunezeza Imana. Yusomye mu Baheburayo 11:6 handitse ngo kuko umuntu utizera adashobora kunezeza Imana. Bivuze ko rero muri uru rugamba rwo kwizera, bikubera uko wizeye, nta muntu n'umwe utizera ufite ubushobozi gukiranuka. Ntiwagira ukuri utizeye, ntiwanakizwa utizera. Izi ntwaro rero zirizuzanya. Niyo mpamvu kwizera si ukubitekerezaho ngo ese ngo ni ngombwa. Umuntu utizera nta cyaha adakora. Nibutse ko ibyaha kino gihe abantu bakora uyu munsi, niba unteze amatwi uzarebe ibyo abantu bita ngo Imana imbabarire kwicira inzira kwirwanirira. Buriya mu yandi magambo iyo umuntu abuze kwizera arirwanirira. Kandi kwirwanirira ni ukuvuga iki? Ni ukunyuranya n'Imana, ni ugukora icyaha ngo ubeho. Kwizera rero ni byo byonyine bituma umuntu ataraswa. Ndagira ngo mu kanya nyuma yo kumva iyi ndirimbo nyemerere ngusengere, kuko na Yesu yabwiye Petero ngo ngiye kugusengera ngo kwizera kwawe gukomere, numara gukomera ukomeze bagenzi bawe. Bene data rero, nk'uko twabibonye, izi ntwaro turi kwambara kugira ngo tujye ku rugamba, tugeze ku ntwaro idasimburwa. Nubwo n'izindi twabonye nta n'imwe ikora mu mwanya w'indi, buri ntwaro yose igenda ikora ikintu cyayo. Reka nkubwire kwizera icyo ari cyo. Hari njya kukubwira urugero rw'ikintu cyabaye. Rimwe agasimba kitwa ijeri, isake yakirutseho cyangwa se inkoko, nuko karagenda se n'ukuntu kagize amahirwe kabona icupa ry'umweru bajugunye kinjiramo. Kamaze kwinjiramo, umwenge w'iryo cupa wari muto, karasesera kinjiramo. Kageze mu icupa urumva karagaragaraga. Inkoko ije rero ikajya ihonda izinguri gukubita kagasimba, kuko inkoko yarakabonaga. Ariko harimo icupa riri hagati yako niyo nkoko. Ahubwo aho kugira ngo ijeri ripfe, hapfuye umuntu w'inkoko niwe wasambutse.
nukuvuga ngo satani yakurebera mu kwizera ntagushobora aragerageza akakuruhaho ibisasu kagutera ariko ntagushobora niyo mvu rero kugira umuntu w'imana abeho aba mu kwizera kwizera n'umutarindwa n'umutamenwa kwizera n'ahantu umuntu yibera satani abakubonesha amaso ariko atakugeraho niyo mpamvu rero umwanditsi wandikiye Abaheburayo mu bice 10:38 yavuze ngo haracyasigaye igihe gito uzaza ntago azatinda umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera cyangwa mu yandi magambo azaba mu kwizera abeho kuko iyo umuntu asohotse mu kwizera arapfa ubwo iyo ji eko kajeri iyo kaza gusohoka muri iryo cupa kari kuribwa natwe rero tugumye kwizera ibiduhiga tuba tubibona byo bitubona ariko ntacyo bidutwara ni mpamvu Yesu yabwiraga umuntu wese ngo bikubere uko wizeye ndagira ngo ngusengere Imana mu kanya kagiye kuza ariko nkwibutse yuko maze kubona abantu benshi basenga batizera bakorera Imana batizera ku buryo iyo utizera urwego rwose waba uriho n'impano zose waba ufite iyo ugeze hari icyahora gikora ibyaha abantu b'Imana bakora ni ikimenyetso ko batagira kwizera iyo udafite kwizera rero niyo bita kwicira inzira kwirwanirira kandi icyo kintu ubu maze gutsindwa kuko Bibiliya iratubwira muri Zaburi ya mbere ngo ndimuhagarare mu nzira z'abanyabyaha z'abatizera kuko umuntu wizera n'utizera ntacyo bapfana n'abantu babiri baba mu isi imwe bahora n'ibintu bimwe ariko batandukanye uko babyitwaramo kangusengera Imana iguhe kwizera Mwami Yesu nyemerera ijambo ryawe rigira imbaraga muri mwene Data kuko waratubwiye ngo byose bishobokera umuntu wizera kwizera yo kubuze dukora ibyaha by'amoko yose n'uwo twaba dusenga ariko uyu mwanya nyemerera nsengere mushiki wanjye mwene Data kugira ngo kwizera kwe gukomere akomeze n'abandi urakoze mu izina rya Yesu kugira neza.
see.